Ari nabo nabonye avuga ngo baramfunze nago nago ariko byagenze. Ari urumva iyo umuntu ahamagajwe reka tuvuye mu rugero hari nk'ibyaha bitagombera yuko umuntu ari akurega. Kuburyo nubushinja cyangwa ubwabwo bwa gukurikirana ntanu wakureze. Hari n'ibyaha rero ubufite wakureze. Wewe wagiye usanga ari wakureze cyangwa nijisho ry'abaturage n'umuntu byari byavuga. Ya yarahari ubwo na nago ngiye bamumbwiye tu. Ngira ngo iyo wageze barabanza bakubwira ngo ukurikiranwe hibikana akaravuga ku byagenze bityo. Ntabwo ariko nge byagenze. Ntabwo bambwiye umuntu wampamagaje. Njyewe nabambwiye ko hari umuntu wandeze na nagize nyine ngo natukiye mu ruhame n'ibyo nyine tu. Ya ariko nkeka ko nyine ntabwo ariyo nzira byari kurangiramo ngiye mbirebye tu. Ariko buri wese nyine ari gusebya undi aba yumva bimushimishije tu. Ubwo rero iyo igihe cyawe cyageze ugomba kwinjoyinga nyine ibyo nawe wahawe tuko nawe ufite ibindi watanze. Ese muri zo dising iyo hagezemo nk'iyo mwatakana mukagira no ku babyeyi wowe ntacyo ushobora kugutwara muri game wa mukibifata nka game mwamufatanga na ko nka beef. Njyereka nsobanu abantu ikintu kimwe umuhanzi wese ujya ujya muri dis ajye ababyeyi biwe bashyira hafi kuko already nyine nicyo kintu ubugiyemo nukazi kuvuga ngo ngababyeyi banje iyo ugiye muri dis ikintu cyambere ukwiye kugirira ubwoba cyambere nababyeyi bawe kuko nicyo kintu umuntu yagutuka ukababara tu ntabwo azumbwire ngo nambara nabi ngo ndapa nabi mbabare buri gihe dis zirangizwa na biriya bintu ubwo rero umuntu wese ujya muri dis ajya bitekereza mbere yuko ajya kurekrama ngo bamutukiye ababyeyi kuko redi niba wumva uzishaka ugomba ntambara niba ugiye kunyura mu nzira ugomba kwemera ibirimo wishaka kwigira nk'uri victime y'ibyabaye urikumva hajye nawe wari uri kwiyamira nyine wumva ko ari byo biryoshye gusebya mugenzi wawe so nawe ujya gusebeje wishaka nyine kwigira nk'aho ngo biri manuka ngo kuko ibyo ushaka kubibwira abatabizi ariko mana ntabwo ibyo bibaro byo gupretendinga bishoboka nonese ubwo indirimbo byararangiye ntabwo twahimba indirimbo njyewe ntabwo yari indirimbo nzanye ngo nje kurimbura ngo hiti wapi ngenda ndi kuri straight ku muntu wese uri kunshakaho niki uri kumva ari we dufitanye ibibazo uri kumva hanyuma rero abandi bahurudukira kumva ibintu byose ukuyifata birakureba mana nge ntabwo ibyiyumvira nta muntu washimisha abantu bose mana The Choice Live ustari kuri ngi binarabirenze ziyo dasa umwitozo kabisa ziyo yo shaho mu meze neza ka appreciate kabisa ibaze ko ngiye mbikoze minota 5 nyumvira ukuntu meze Nuronga itanyiranya na stage wakubise kwa platini. Nizindi zose nahonye. N'abahungu buhagaze nawo. Bro. Urukuvuga ngo iyo umaze kubimenyera uba wumva ari enjoy tu. Eh, buri na burundi yabimenyera se. Usanze nk'aho ari kubyina mu piano se ubona bisaba. Inaje kavuga ati ariko iyo umaze kugunga kujyanze nka gatatu. Eh. Uri muri vibe kabisa. Kabisa. Eh, umeze neza. Cyangwa na mahoro abahungu barakuzengereje. Nge iyo mfite amahoro menshi. Oh yes. Mahoro nka triyari kabisa. Bakwivuganye. Inde. Ari bakwivuganye bacunze baramfunze ngo numva ngo gize bari bamwisha. Oya, cyeka ubwo niba n'icyo ari ubivuganye. Nibyo nzi nuko nivuganye abantu. Cyakora, cyakora reka kugira imana. Hano amaze kuguhiza izo story. Yarambiye ati banyitege. Ariko nabikubwiye. Njewe ndi hari aha boro. Nase nabwo kutabeshe. Ndi hari aha boro barambiye urumva amakuru umuntu aba yafataga kera cyo muri telefone. Ngo ziyo trap ngo yasohoye indirimbo. Ngo arangije ngavugamo ngo umuntu ngo se ngo nimba ari Nimaro ni byinshi tu. Oya hari ibintu byanyere ko na daso. Niwe murongo kubitamo hari ibintu bya daso. Ni byinshi. Oya hari imijambo daso. Ni byinshi biri related nyine kuba ari bayigenewe. Baba rongo bitirira boro. Vasi ntago bayishyiramo. Kubitira vasi mwe yayo. Oya ntago nayikubita. Ntago nayikubita. Cyagenze bite. Nyine no kuvuga ngo abantu bayumva bo barayumva bazi ibyo mba ndi kuvuga. Nubundi nyine bagiye kuyumva baramenya ibiri kuvuga. Oya nge gisohora ntabwo nashaka ko iza ngo ibe viral nayo nyigene yabona yandikiye tu. Ntabwo ni ukantu babifashe nabi ariko. Buriya bakuri YouTube se? Ntabwo mbizi hari abayishyiraho kongera bakayikuraho ariko njyewe. Yitwa ngo iki? Yitwa sinabyaye. Indebera kiriho. Ariko
Oya, ni sinabyaye ya mace kuri aba kinyabavuna. Cyangwa cyari kutwaje ari sinabyaye kabisa. Oya, no kuvuga ngo. Cyari kutwaje muri seconde. Na kafa yayo urabona ikintu cyatwakinaga ntampuwe. Eh, aho gukubita umupira ugakubita umuntu. Yacha cyakoze. Ya niyo rero sinabyaye naga ari kutabyara kuko ari kutabyara sibwo ibyo birumvikana. Eh, oya hari aho kinyese sinabyaye kabisa. Igikombe uragitahanye cyangwa bagukubise comeback. Eh, ababizi barabizi. Ese ubwo washaka kugihanda. Indirimbo yarasohotse hanyuma igira engagement nini ariko kubo none itana gene bitanjye no kujya mu bantu bakuru abize abantu bakuru iyo bumva muri gutukana ntago bibashimisha bavuga ko nari ikintu byubaka yego ariko nkuko nawo bizi uri mu murwana uri mu murwano wawe nawe ndi mu murwano w'abantu ndi mu murwano n'umuntu urumva ubwo rero ntago nge numva ko ni nabyo navugaga ntago nge wanukira kuri public yawe ngo uzumbwire ngo nge ngo muceceke cyangwa musubize inbox nange ndajya kuyange none abantu bajajinge ko twe tuba tusavinga abantu yego hanyuma nkuko imirwano yose irangira ntago irangira neza arabakomerekeramo haraho birangira nabi ariko nyeka ko umuziki wacu niba ari yo hari uri kugana nyine ntago nyine bizagenda neza tu ari mu murwano se warurimo mushobora kwirwanira mwebwe ngo kugite cyanyu akinterview n'abandi bantu oya urabona ntago umuziki n'uzo mu government ntago nyine ntago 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 ni no kuryo icyo gihe ntago mu muri gukora umuziki ko niba umuntu agututse uwo kamusubiza bikagenda kuri ya ntago ntago cyo gimo mukiri muri disi nyine ibya disi ubwa byarangiye ya kuko urumva itwe disi zacu birangira kuri mic urikumva ishatse kuro bigera handi ubwo ni ugupakiraho nyine tu kuko urumva icyo giye mu mushatse guhagarika none kariyeri nyine ko mwabyegereza inzego ariko nyeka katari byo bikwiye kugera tu kuko imiziki wa mungani mu Rwanda abantu bita ku bintu bitabareba hari imiziki ya gospel wagenda ukayumva urikumva hari imiziki ya yo mukabari hari ya gakondo kuko ujya kwihambira kuri rap itakureba nyine kuko twebwe ibintu tuvuga turi mu bibazo byacu ubu nabo nagenda ngo ngiye mu bibazo biri muri banki ntibinde yewe ni bibazo byanyu uko bikima nuko aho rero reka nk'abarara bo kumuhanda natwe turangiza ubuntu bwacu none se zo bataragira ahantu kure umuntu watumye mwita bariba Mwacheka kora abantu bakuru nyine bagiye kurega bakavuga ko ubwo yana bisubiza avuga ati witabye libu buti warahamagajwe baragufashe byagenze bite barakureze nago nafashwe kuko nago naye nibye nge narahamagaye we nditaho libu bakubira ko baguhamagara iki se nge barambwenza ze kwitaba hanyuma ngeze yo nsanga ni kibazo cy'indirimbo nyine nari nasohoye bwari byo twavuganye ngabanza byarimo nyine no gusibira ndirimbo hari harimo nibindi bintu byinshi ubwo byari ibintu byinshi twagaranye nako byari ibintu bitoya nkuko abantu babyanditse tu hari nabo nabonye bavuga ngo baramfunze nago ariko byagenze ariko urumva iyo umuntu ahamagajwe reka tuvuye mu rugero hari nk'ibyaha bitagombera yuko umuntu ari akurega kuburyo n'ubushinja cyangwa ubwabwo bwagukurikirana ntanu wakureze hari nibyaha rero bufite uwakureze wewe wagiye usanga ari uwakureze cyangwa Nizi sho ry'abaturage muri ryari byaravuga. Ya yarahara ubwo na nago nge bamumbwiye tu. Ngira ngo iyo hageze barabanza bakubwira ngo ukurikiranwe hibikana akaravuga ko byagenze biri. Ntabwo ariko nge byagenze. Ntabwo bambwiye umuntu wampamagaje. Ngewe nabambwiye ko hari umuntu wandeze na nagize nyine ngo natukiye mu ruhame. Ibyo nyine tu. Ya ariko nyeka ko nyine na gariyo nzira byari kurangiramo ngiye mbirebye ariko mu minsi ishize twagarire na ministre wa urubyiruko n'ubuhanzi mu nshingano za z'iyo ministeri Dr. Utuma Twishima Abdara atubwira yuko yakiriye Nessa na Bitkira mu office mu biro bye anatubwira ko bamusobanure neza ko buryo umuhanzi ari ushobora gusobanura igihangano cye ko abantu badakwiye kujya basobanura igihangano cy'umuhanzi ko nyiri umuhanzi tuvuge ngiye nimba njano nkavuga ati
umutima wowe wenda ukumva umutima utera cyangwa se uyu ukunda yewe no mutima wanje navugaga ari emoji nyine tanasembureje cyangwa ni mundi busobanuro bitewe no muwa n'umuhanzi uko ashaka gutwara mu ati ntabwo baguhaye umwanya so gusobanura igihangano cyawe hari ubwo ugeze specific mu ndirimbo nguvuge tikana kandi agututse ubundi abahanzi bakwiye kugira nabyita nk'urukiko rujyanye na entertainment hagu umuntu ufata amabandi ufata iki ari we kwikuza kujudging imiziki atanazi n'umuhanzi ugezweho ntazi ngurinde na ubwayo n'ubwa mbere abakubonye none ubwo iyo ndirimbo ne yahingukiyeho abayumva kariyeri yawe aruko yego uvuga ati nyine mana ibintu birebire nyine nago nago nyeka ko nyine noza ibintu bikwe abantu bakurikirana umuziki haba nkuko abizi n'abanyamakuru bagira nyeka urwego rw'abanyamakuru ubwo ngi umunyamakuru akoze nk'ikosa baramba mujyana kumurega muri no mu Rwanda akwiye kubizana mu muziki kuko urasangwa uri guhanishwa amategeko nyine nana byanditse kudisinza umuntu uri guhanishwa amategeko y'abantu ngo ba tukaniye nyine mu ruhame nk'uko abitukana mu isoko kandi twe tuba turi muri music bikumva ni ibintu bibaho no ku isi yose rikumva ntago ari ibintu bishya ngo wenda nabo bivumbuye rikumva kandi kindi niba abantu bagiranye ikibazo umuziki of course kiraza umuziki nabo kiribuze ngo bahuriye mu kabari ngo nabo babisoreje ibiki oya ubwo rero nyine urwo rwego nyeka ko iyo ruza kuba ruhari nibwo bari guha kugwa amahirwe yo gusobanura ariko bo ntabyo gusobanura bari bakeneye none se ko nubundi beef nyine nkuko rero waririmbye kare sinabyaye ko buri wese muri sinabyaye akoresha intwara afite tuvuge nimba ngiye nzi gukubitana imirundi nkayikubita nkayimena nibyo nkoresha nimba uza gukubitana imitwe arayikubitana ko usanze se niryo naryo yiturufu mu womwe ari muhanganye nawe yakoresheje yarasigaranye iryo kujya muri government nawe nyina kandi wari uri muri make kare niwe wari uri gukina muri iyo sinabyaye wari uri mu bakini baragukubise yasoje urugamba atajya kurega kujya guhuruza abameri ngo mbunye mu Burundi kandi wari uri mu nyago bakuvunye uri hanze bakuvunye mu kibuga iyo ndirimbo wigeze specifying uvuge ngo njyewe ntutse babu ndagututse kuri okay hari izina ririmo oya of course twe twatugeze ukuntu twadisinganaga tugeze kuri rivuye kushyirana mama zina ntabwo byari bya bindi ngo ufite dread ngo ufite igipara wapi kuko disira kura man so kugira mubwira ati wa mukobwa niki ukora kuri TV bikaranja no ndi kumenshoninga nuwa ari we niki nyine disige ndikora kuko ejo umva yarengiye na ukarengera gutyo gutyo ariko nyine ntago inzira nziza yari iriya nyine yo kubijyana muri government kuko n'ikindi nonowe naha turi mu Rwanda hari ari ukuntu nyine abantu bakora entertainment batarafatwa nkaho biri serie nyine bita biza mu rwego rw'ubwenge discipline mu rwego rw'ibintu bidafututse nyine kari byo muhora mu nyine tu kandi hari n'indi miziki twakoze myiza mutigeze mukurikirana niba mukurikirana saga okay mwarazibonye nyine nazo mwarazibonye ariko nyeka kuko bakurikirana saga bakurikiranye n'indi miziki dukora nabyo nibyo byagira umusaruro kuruta uko bajya burigiye baza mu mafuti aho kugira baze no mu bindi nyine bikorwa bindi tuba dufite None se ubwo ibyo bintu byakubayeho bigiye kubera speed governor cyangwa uzakomeza nta muntu uzakumenyera oya ariko barabizi ntago wanuka umurongo ngo mbwire ngo ndi buheze uzongera nyine arabizi ni kuriya kabisa ikibazo se kiri njye nta muntu nzayizigera nitora ngo njye kudisinga ariko ndisinga ntuze expecting ko nzazimukurega njye gumana ngo wamenyere ngo wambabaje mikoro ari kodingiyo nanyu zahanire ndaho mica beat kabisa ariko ni nako twe muri rap bimeze ngo by'amaprank wapi umuntu aragenda akari kodingiyo akimisagara akaguta muri record nubwo yaba yumvishwe n'abantu ijana kuri YouTube ari umwap kamera yakurashe twe kibuga cyacu ni yabizwi wewe tupeti ya
yarakwiyongoje bimeze bite kudasubiza uri umusaza ubwo rero ari kuboro nyine muri papa utatsimba twitaka kuvuga ati ngiyoboye game umwami ubwo rero ubwami bwawe bugaragariraho ku rugamba nyine iyo udasubije nyine nduruzi kuvugiraho Ega nabantu nabo nta ngoma wabasora ngo bakunde utarasubiza. Oh ya. Nabo ndi so ingoma ati mani wakoze ibyibikureba ari ibibaru tarasoza. Barasunye. Barasunye mani yo tugiye kukuvaho. Nyine n'abafana. Ni twe dukoreye abafana mani. Nyine ushaka kubibona ukabona ntago z'ukuntu byagenza ojama bahubutsa ko twe kibuga cyacu turakizi mani. We n'ujyo ni ibintu muri rap. Utayumva jumenya kare ntukashaka kubijajinga tu none se ubwo ni abantu batekereza bakavuga batariko ziyo nimba umwana wa Kevin nimba muzengereje kuriya tugonoho nyiri noneho nyiri nyirubwitaje byagenda bite kanda ubwo ari ikibazo cyavukiye eh uri kuri rutazi n'uwapfu niwe waje guteza sagase oya urumva babu akeneye ko muza gusigana musobanura reka twikomereze ahubwo simenye nese nuko ngira ngo biri burangire bize kurangira ugize ikintu uvuga kuri iriya ndirimo n'ubundi urumva umeze nkaho kandi ni ate warayisohoye yego nimba baraguhamagaye ariko nubwo ugizuyizira muri press conference abantu bazi ko yego wafunzwe ko niba wahamagajwe ariko ntabwo bazi iyo ndirimbo ubundi bimeze bite hari abantu bitiranye bakivuga ko wavuganaga ikintu zewe numvise ariko uvuga wowe hari side utazi sibyozeho hari amakuru baba dafite babu nta makuru afite nta muntu yamuhese nanjye ndashaka kumvira acunze ngiye se mukora amakuru arenze ndumva guyaza ariko waje guhita ujya kuri wavuye ku muhini wa Totali Isuka ukivuga ngo wowe ukeneye kuza guhongera kubita tere ukuntu byagenze se seri isuka wigezeho na makuru ufite kabisa sio ko yaba ari mubisi twagiye man twagiye age ndirimbo my friend nese nabyaye oya ukeneye kuza gucheka inga makuru menshi kwandika ako se mu wadu haya makuru kira ndirimbo rewe babanje kwiyumva ba mbere ndirimbo ikibazo ari kuri riya umuntu aga ikibazo ari ndirimbo babu ntaga yatakaye mbere ubwo ngo yarebye finali atazi ngo mu matsinda byagenze bite muri kimwe cya kane byagenze bite bitije kuri finali akora n'izuko narukurikiranya Ntabwo ari kurikiranye fresh kundi kubyumva. Waduhaye amakuru seze wo. Oya ntacyo. Oya makuru. Uri kuvuga ngo ibyo. Uzi abafana bazi yo trap. Bazabikibwirira. Baba bayazi kubi. Buretse uraza kureba mu kiganiro. Baraza yose kuyamanuka bayandike. Nabyibonetwa. Namuposti ngo turi rwakirezi yo trap. Ye. Ariko zise. Uri kuvuga ngo ntago n'umundi nkuko nayisohoye bise ntago niye nizana TV. Ntago nyina bari ingoma wageneye nyirayo. Ariko inyujije mu buryo muri guhanganamo. Nta promoting ntaki abari ingoma izagenda ikagera kuri nyira. Hanyuma ibibazo rero biza kuvuka iyo umwe atanyuzwe n'undi byamusubije. Ariko buri wese nyine ari gusebya undi aba yumva bimushimishije tu. Ubwo rero iyo igihe cyawe cyageze ugomba kwinjoyinga nyine ibyo nawe wahawe tuko nawe ufite ibindi watanze. Ese muri zo dissing iyo hagezemo nk'iyo mwatakana mukagira no kubabyeyi. Wowe ntacyo ushobora kugutwara muri game wa mukibifata nka game. Mwa mufatanga ndako nka beef. Yereka nsobana abantu ikintu kimwe. Umuhanzi wese ujye ujya muri diss. Ajye ababyeyi biwe bashyira hafi. Kuko already nyine nicyo kintu ubugiyemo. Ntukazi kuvuga ngo ababyeyi banjye Iyo ugiye muri dis ikintu cy'ambere ukwiye kugirira ubwoba cy'ambere n'ababyeyi bawe. Kuko nicyo kintu umuntu yagutukaho ukababara tu. Ntabwo azumbwire ngo gunambara nabi ngo ndapa nabi mbabare. Buri gihe dis zirangizwa na biriya bintu. Ubwo rero umuntu wese ujya muri dis ajya bitekereza mbere yuko ajya kurekrama ngo bamutukiye ababyeyi. Ajya menya ikibazo. Ubwo redi niba wumva uzishaka ugomba kunambara. Niba ugiye kunyura mu nzira ugomba kwemera ibirimo. Wishaka kwigira nk'uri victime y'ibyabaye. Urikumva? Hajye nawe wari uri kwiyamira nyine wumva ko ari byo biryoshye gusebya mugenzi wawe. So nawe ujya gusebeje wishaka nyine kwigira nk'aho ngo biri manuka ngo uko ibyo ushaka kubibwira abatabizi ariko mana ntabwo ibyo bibaro byo gupretendinga bishoboka nonese ubwo indirimbo byararangiye na kwa indirimbo njyewe ntabwo yari indirimbo nzanye ngo nje kuri burango hiti wapi ngenda ndi kuri street ku muntu wese uri kunshakaho niki uri kumva ari we dufitanye ibibazo uri kumva hanyuma rero abandi bahurudukira kumva ibintu byose uko uyifata birakureba mana nge ntabwo ibyiyumviro nta muntu washimisha abantu bose mana nge ndi mu kazi kanjye kandi nge ngira n'uburyo nkora umuziki wanjye
iyo bitakunyuze nyeka ko tanakwiye kumva n'ibintu nkoratu ko nange ntago njya nihambira ku bihangano by'umuntu niba numva namana ufite cyangwa urimba nabi numva abandi naga ari ngombwa kujya kwihambira ku muziki y'umuntu kuko already twe n'ikibuga turimo nta ntanu gihuriye ngo no gushimisha abantu indirimbo rero ukomeza wa trap ari kuvuga impamvu yayise yi indirimbo ari promoting kuko nta kindi indirimbo ngizo ziri promoting nk'ubu nziyo yitwa mana y'inzara ya Bulldog kandi ntagira kuri platform ze wigeze gukomeza ku kantu numvise gafite akamaro ndetse wenda kanakozwe ngira ngo byaba ari byiza ko gushaka ikibazo by'abahanzi byajya bikemukira hagati mu bahanzi kuko bijyanwa mu mategeko ubona urwo rwego ruramutse rugiyeho rutaba rugiye kurebera abaraperi gusa kubera ko abantu ba R&B n'abafrobeat ntabwo bakunda kujyana izo beef oya ikibazo rega twebwe biroroshye kuba wabwira umuntu mu ndirimbo ariko ntabwo nzi ko wahugoza uri kuraburiza umuntu ubwo rero ariko ubona amaplanka mu interview umuntu ari gusebya undi uri kumva interview umuntu agasebya undi ukajyana idisi ukabona interview ifite views nyinshi kuruta indirimbo ubwo rero twaba tubisoreza muri track ntabwo numva ikosa hano riri mani ni nkande muri bindi washobora kudisinga aririmba ariko nshaka rero numero yabishobora oya nyine ntabwo ubwo ndakwanga buriya yose nta muntu ndakwanga CDC ndakwanga nawe n'ushaka kunya CDC ariko yarameze nk'urapa uri ndyarya uri umugongo uri umurebe kandi ko wari kuraniye nabwo imeze nka rapa mukuru ubundi nta muntu wagoza kuririmba ni mu ma interview kumva umuntu ayisara burundi kandi mu kuririmba ukabona nyine ntiwari acyari still mu rukundo reba mugana nka King James ari kuririmba nk'indirimbo ya DC wenda ari nko kubwira nka Brenda ese ubwa ari DC nka ngo umutima ayayayi shaba bishobora nta ndirimbo za kera se zabaga zibwira nk'umuntu kumva iki jambo avuzwa ngo wenda iza kera nzi wenda niza abantu ba kera bari bazi gusaba ngo uziko umuhanzi wa kera yitonze akavuga aterega nanjye nyihera ndi kimwe na Raburiyani na Felisiyani ko nabo baje bigendera se ngiranze iki ngo Raburiyani cyangwa se Felisiyani ni sawa cyane si washyize hanze indirimbo nshyashya nziza nabonye n'abantu bitabiriye cyane ukuntu imibare yawe isigaye izamuka kuri YouTube bitangaza benshi kuburyo ushobora gutekereza yuko nawe ushobora kubugura views oya ahubwo sinzi ko ubushyire twabivugaga ubu ngubu nanjye nsigaye ndirezinga ingoma ikagendana n'abaziguze nicyo kintu kinshimisha mu buzima n'abaziguze tukabyimbana uri kumva kuko mani nyine ntabwo gutegereza ntabwo ari bibi tu kuko kera nk'ijana twarigiraga mu kwezi mezi atanu umunani hari n'igihe umwaka washaga gufite ibihumbi bitanu ariko mani interineti urayirera tu njyewe nk'inama nagira aba artiste bose bakoresha imbuga mani kuko njye nkoresha imbuga umwanya wose mba ndi ku mbuga nyine tu uburyo abantu bose baba tayari haba TikTok Instagram nyine kuryo ujya kuri rezinga niba ingoma byagutwaraga umwaka kugira igihumbi ijana abantu bose ari gene noneho bo kipa bakaba tayari ariko noneho bazajya bayirebera rimwe bitamaze ukwezi ariko ye ibintu byo kugura views kabisa ntabwo byo n'indirimbo yasohoye nshyashya yitwa Tamba ifite ibihumbi 162 mu minsi 8 hip hop akantu tujye tunakongera none uko ari na hip hop kuba bose nzi niba atari kubibona ibikora muri ino minsi hip hop irimo irigaragaza muri ino minsi irimo oya ahubwo nuko mudukizwa nuko nta maboko dufite dusavingiye ku gihe shabara imwabiri byuya ndagaze wewe kubita za projet za nyuma ziza nyine nk'igihe tuba twa nk'umwe avuga ati mukwa mwe nzasohora ingoma kuko bikaba ihari mu kwa karindwi na shootings mwagira ibibazo byinshi umva bitewe rata n'amavisa arimo avuga ubu ni rya ndirimbo nyine bavanye kuri YouTube ifite akamo nyine nk'ikintu yongeyeho ku bantu nyine bagufollowinga yaba ku ma social media yose kubona engagement kuri YouTube yawe ko kiragiye waravuzwe cyane pe ubundi navuga ko oya ntabwo rega n'ubundi abantu bakoreye gukora ibintu bibi kuko iriya ngoma nasohoye ntabwo ari disi ni ingoma isanzwe uri kumva ni ingoma ikoze neza kandi yarashize n'igihe kinini nasohora kuko hari harimo saga za disi uri kumva ntabwo wahita usohora indi ngoma nari nabanje kubipowa navuga ko nyine njye navuga ko ari nk'ikibuga kiba kiri gukura tu ko n'ubusanzwe mbere yaho nk'indirimbo bita ntabaza nagukunze cyangwa mubwo isohoka icyo gihe ijana byayitwaye nk'icyumweru njye navuga ko ari nk'ikibuga kiba kiri gukura ahubwo nyine ugakoresha neza time yawe tu ariko n'abantu benshi baba bari
excited kureba ikintu nyine kindi giye gukurikizaho ni igiki bimeze bite wa posting akavuka abona ari kwandikira mo DC waskari ibyo garutsemo ariko ugomba kwereka abantu ko ibyo atari byo ushoboye ahubwo wari wabigiyemo n'umuntu uca gasuzuguro ya kuko mu mutwe mu kibuga cyacu ntabwo tadushinzwe kurimba gusa umuntu wese ushaka konona ibikorwa agezeho ngo muri rukanka kabisa ndiyandikira kabisa ndiyandikira ku buryo unesheje n'umutwe ijoro rimwe nayiraraho nabyuka imeze Naresa ahubwo uburiya nka babu aramutse ashatse ko mwandikira nkaka niyo tabari usubiza nk'umuntu wese topic yose nayandikaho any topic umva kubwira topic uzanyandikiraho urabona nk'umutipe ukunda uzi kurwana cyane hari umutipe hano twabatije izina rya general w'ingabo zirwanira mu mashyamba gutafunze ni general w'ingabo zirwanira mu mashyamba urumva iyo tugiye kumuvuga turamubanira buriya nta kuntu wangura nk'akantu kamutaka yitwaye umusi buryohe kutabarnye kutabarnye yitwa general umusi buryohe n'izina mu mashyamba ya twazareba tuzaza akantu ndagashyiramo imbaraga uzakankorera ku buryo nzajya nkatangiza mbere y'uko muvuga bumvishe ko iyo wishoye muri DC uba witeguye nabyo kuvuga ngo munda ntago harimo ngo mu maso ntaharimo wese ejo ntago ari byo yankora nyine nabyumvishije babanje kukura burakirika nawe ejo ariko ntago nawe yarabinkoreye naje mubimbyo ntari narabitsaga eh namwibutsaga ari exhibition mwajyaga mukora ngira ngo yaberaga hano bijye bimeze bitu ya drips iwacu yego yari urumva twakoraga n'ibintu by'ibyanga ariko yabaye mu kwa munana ku buturi kibaza niba yakongera ikaba ko nyine abantu bari babikunze nyeka ko arabatipe twari twakoranye kugira bikunde nungu ikibura ni ukubaganiriza noneho n'abapeti bari mu mavakansi n'ubushize nicyo cyatumye byitabirwa abatipe nyine twabikoranye nibo twongera guhuza tukareba ntabwo ari ibintu twe byari bigoye kurumva buriya nka timu ikintu ibirenzeho abari abapeti mwese mwahuje mushaka muzi ikintu mushaka abapeti harimo amashopu nka 15 harimo abapafoma hari n'abaji bakora ibiboro by'amasmufi harimo abaniga bogosha live hotel 3 live ibintu byose nyine tu kuburyo uzaha boro nyine ukabona urishimye byatari ariko ubu urumva n'undi gushaka place tukongera tukabipublishinga murabiteganya se muri mwaka kabisa ntabwo Ari tatwaye nshaka kwa kwa munani, right? Kwa munani. Kandi n'urabona kwa munani. Turi mu kwa munani. Muri vacances. Ikibura navuga ko ari nko guhuza imbaraga nabo bajama ariko twiye kubiganaho iminsi yashize. Tavuga ati reka tubikore. Nta nubwo bari ngombwa ngo twinjize gusa tu. Kugira ngo icyo kintu kibe gihari. Nta wamenyesha kishaka kuba nka expo. Cyane. Nyuma yaho abapeti benshi bacuruza imyenda baraduhamagaye. Abashushanya abagira gute. Natwe kuki mutatubwiye ko byabaye babonye nyine feedback byagize nagira umuntu nabizirikanye n'ubu nabavuga babonye n'abandi bajama bakora imyenda inakomeye hano mu Rwanda baza muri festival tutatwigeze tunamenya ngo byagenze gute ariko kubera nyine kumwukoresha imbuga cyane abantu bose bagatumirana ariko bya bintu byiza nyine byatari nimugira kubitumira kubikora uzadutumira sibyo ya ni vuba kabisa ni fresh byatari ngira ngo ziyo trap afite indirimbo cyashya yitwa tamba iri kuri platforms zose zigiye zitandukanye kuri YouTube yitwa ziyo trap ndetse no kuri audio platforms streaming muziki wose yitwa ziyo trap no kuri Instagram hose yitwa ziyo trap ikize uyere mu bahungu bafite Instagram iri verified akushobora kumwitiranya n'abandi tu harya wa muhungu we iri verifiye nde wa wundi sha nagomba mbizi nanu bashaka kubireba umudisinga utanarebye uburyo so sha mbere bayazi kuba barakubita gahungu agahe kuba numva ari umuntu akize muri audio gusa ushobora kwandika indirimbo nko mu minota 30 biriya bintu byose wabyandika kabisa fast abdatari nuso wanzuka ishya muri mudu yo kurakara kandi mudu uyirimo mudu ijyamo mbere yo kwandika Nisaba cyane ziyo reka tugushimire kandi ngiye we by'umwihariko ngubwire kabisa congratulations kandi courage
ukuntu ugenda utera imbere uburyo imibare yawe igaragara abakunzi buriya iyo umuhanzi agitangira naga bafite abantu kwanza naga ari umuhanzi muri career yose iyo ugitangira ntago ufite umuntu kugira ngo ndagukunda keretse wari ukuza imbere ariko iyo watangiye kugira abantu umuntu wakure hehe wose ukabona ari kuza muri comments z'ibintu byawe agashyiramo ndamukunda ziyo namba namba uno wa mu posting a post ko turi mu mwacu ukabona ko abantu baje basaza ati ziyo wacu ziyo wacu ugomba kumuna ari muri movement kandi bizagenda neza hip hop bizagenda neza ikindi nabateguza iratamba iri kuri album ya kabiri giye gusohoka bayita ntaganoga last time twayivuzeho nyine nayo bayitegure iri indirimbo nyinshi nziza za fresh nika ko nyine uno mwaka kabisa uza bazaryoherwa byatari sabya ese zabiriho cyangwa tujya tuyumvira nyuma mu gikari nimwe bantu tuzajya ufite ikibazo cyayo tu kuko aba anze bimeze neza kabisa irahari bro ni sawa reka ziyo tumushimire zo tunamuherekeze ariko ugomba gukora nukugenda kuri YouTube nari ryatandukanye yego shaka indirimbo tamba ni brand new song imaze iminsi brand ya zo trap no muhungu uri muri movement tumushyigikire kandi tukomeze tumushyigikire nk'uko n'umuri twabikoze DJ mu dushyiriremo tamba hanyuma tugaruka mu kanya abatumirwa baracyahari the choice live what we do we inform and entertain.